kandi ariko hazaba ikibazo ku isi. Kandi nasomye amagambo avuga ngo abantu bubahiriza amategeko y'Imana ngo isi izagerageza kubangisha abantu babumvishe ko aribo bateje isi ikibazo, babumvishe yuko kudatera imbere kw'abantu ari ukubera abo bantu, ngo bazagumya kubavuga nabi kugeza ubwo umuntu akureba koko akabona ko ubukene afite ubufite mu ruhare. Oya, akabona ibintu atatunze ngo ni ukubera wowe. Abantu b'Imana isi zabavira hindimwe, sibyo? Bazabavuga nabi, bazabaharabika, bazavuga ko umutekano muke sifite ari ukuberabo, bazavuga ko ubwiyunge bwananiranye ari ukuberabo. Ngo kubavuga nabi igihe kirekire bizatuma abantu bose babanga, babakure hagatima n'ababyeyi babo babange. Atumva baratunaniye, muzagende mu bibabaza. Bamwe mu batwigishije ubu butumwa bazongera bagaruke batubwire ubutumwa bunyuranye n'ubwo batubwiye, batubwire bati ko abantu batababujije gusenga, mwasenze nk'uko abantu basenga abandi, ntimwishyire mu kaga. Ariko ubwo nanjye ndimo ndatekereza umuntu uzahagarara aho hantu, rwahinanye amagara yaterewe hejuru. Umuntu wese agomba gukora ikizami ku giti cye, atari mu itsinda ry'amasengesho, atari muri korari, agiye kugaragaza akazi Imana ku giti cye. Bamubwira bati igihano cy'ibi bintu ni ugupfa kandi nabi. Nshuti yanjye muvandimwe, ndagira ngo nkubwire yuko uyu munsi ni igihe cyo kuba maso, ariko kizakurikirwa n'icyo gusinzira. Igihe Imana izabona ko icyabeshaga abantu maso cyarangiye, Imana izavuga iti noneho nimusinzire muruhuke. Ndashaka kubasomera amagambo yanditse mu gitabo cyitwa Nyandiko z'Ibanze. Ni amagambo ari kuri page 65, ni ku cyigisho gifite umutwe uvuga ngo iherezo ry'imyaka 2300. Aya magambo ndashaka umuntu wese yatega amatwi yitonze, kandi yagera no mu rugo akongera akayasoma. Aravuga ngo nabonye intebe y'ubwami, kandi kuri iyo ntebe hari hicaye Data wa twese n'umwana we. Nitegereje mu maso ha Yesu maze nishimira uko yari uw'igikundiro. Sinashoboraga kwitegereza mu maso ha Data wa twese kuko yari akingirijwe n'umucyo mwinshi cyane urabagirana. Nabajije Yesu niba Data wa twese ameze nka Yesu ubwe, yambwiye yuko bameze kimwe, ariko ko ntashoboraga kumwitegereza. Yesu yarambwiye ati uramutse urebye ubwiza bwa Data wa twese ntiwakongera kubaho. Imbere y'intebe y'ubwami iyo yari yicayeho Data wa twese n'umwana we, nahabonye ishyanga ry'abategereje kugaruka kwa Yesu. Hari mitorero n'abisi, nabonye amatsinda abiri, rimwe ryacaga bugufi imbere y'iyo ntebe y'ubwami ribyishimiye cyane, mu gihe irindi tsinda ryahagararaga ritabyishimiye, habe no kuryita no kubyitaho. Abari bunamye imbere y'iyo ntebe y'ubwami barasengaga kandi bagatumbira Yesu. Yesu nawe yahangaga se amaso agasa naho amwinginga. Umucyo wavaga kuri Data wa twese ukajya ku mwana, kandi ukava ku mwana werekeza kuri iryo tsinda rya se. Ubwo naje kubona umucyo umurika cyane uturutse kuri Data ujya kuri mwana, kandi uva kuri mwana maze usakara kuri ba bantu bari imbere y'intebe y'ubwami. Nyamara bake cyane nibo bakiraga uyu mucyo utangaje. Benshi bavuye aho uwo mucyo wari utwikiriye maze bahita bawurwanya, abandi ntacyo bari bitayeho ndetse ntibakunze uwo mucyo, maze uhita wigendera ubavaho. Bamwe barawukunze maze baragenda bapfukamana na rya tsinda rito ryasengaga. Abari muri iryo tsinda bose bakiriwe umucyo Imana ihabwe icyubahiro, kandi barawishimira ndetse mu maso habo harabagira n'ubwiza bwawo. Umva amagambo rero, nabonye Data twese haguruka kuri ya ntebe y'ubwami, maze aragenda mu igare rya kumuriro ajya ahera cyane inyuma y'umwenda ukingiriza nuko aricara. Maze Yesu nawe ahaguruka ku ntebe y'ubwami, kandi benshi mu bari bunamye imbere y'iyo ntebe bahagurukana nawe. Yesu amaze guhaguruka, sinigera mbona umurasire n'umwe w'umucyo uvuye kuri Yesu ngo ugere kuri ya mbaga itari ifite icyo yitayeho. Imbere y'iyo ntebe hari amatsinda ngahe? Rimwe ngo ryarasengaga cyane, ariko irindi ngo ntacyo ryari ryitayeho. Iryo ryasengaga cyane niryo ryahagurukanye na Yesu igihe yari ahagurutse, ariko umuja w'Imana ntiyigeze abona umucyo n'umwe uva kuri Yesu ngo ugere kuri rya tsinda ritari rifite icyo ryitayeho. Mu gihe Yesu yari ahagurutse asanze Data wa twese ahera cyane, haranditse ngo maze Yesu ahaguruka ku ntebe y'ubwami, kandi benshi bari bunamye imbere y'iyo ntebe bahagurukana nawe. Maze Yesu amaze guhaguruka,
sinigeze mbona umurasire numwe w'umucyo uvuye kuri Yesu ngo ugere kuri yamba gitari ifite icyo yitayeho maze sigara mu mwijima wicura burindi. Abahagurutse igihe Yesu nawe yahagurukaga bakomeje guhanga amaso yabo kuri we ubwo yavaga ku ntebe y'ubwami maze akabajyana hanze ku ntera ngufi. Bahageze Yesu yazamuye ukuboko kwe kw'iburyo maze twumva ijwi rye ryiza rivuga riti, mutegerereze hano ngiye kwa data guhabwa ubwami. Nimwanduze imyambaro yanyu kandi mukanya gato cyane nzagaruka mvuye mu bukwe maze mbajyani wanjye. Niko Yesu yababwiye ryatsinda ryahagurukanye nawe ari naryo ryasengaga igihe yaramaze kuriyobora arigejeje mu ntera ngufi yararibwiye ati nimugume hano ngiye kwa data guhabwa ubwami. Nimwanduze imyenda yanyu mu gihe gitoya nzagaruka mvuye mu bukwe maze ngenze nte mbajyane iwanje. Nuko igare rigoswe n'igicu rifite inziga zimeze nk'umuriro ugurumana rikikijwe n'abamarayika rizaho Yesu yarari. Yesu yuri iryo gare maze rimujyana hera cyane ariho data twese yari yicaye. Aho niho nabonye Yesu umutambyi mukuru ukomeye cyane ahagaze imbere ya data ku ncunda zikanzuye hari inzogera n'igisingo gitukura. Abahagurukanye na Yesu bashoboraga gushyira ibyiringiro byabo kuri we aho yararaho ahera cyane kandi bagasenga bagira bati data duha umwuka wawe. Yesu yari yababwiye ati nimugume hano ntimwanduze imyenda yanyu ngiye kwa data guhabwa ubwami. Ariko abo bantu bashoboraga gukura umutima wabo mu isi maze bagashyira ibyiringiro byabo kuri Yesu aho yarari ahera cyane maze ngo barasenga baramubwira bati data duha umwuka wawe. Reka wumve icyo Yesu yabakoreye. Bagisenga batyo Yesu yabahumekeyeho umwuka wera kandi muri uko guhumeka hari mu mucyo. Umva ibintu byari muri uwo mwuka Yesu yabahaye. Muri uko guhumeka hari mu mucyo, hari mu imbaraga, hari mu rukundo rwinshi, hari mu ibyishimo, hari mu namahoro. Uyu mucyo, uyu mwuka Yesu yabahaye warurimo ibintu bitanu. Warurimo imbaraga, warurimo ibyishimo, warurimo amahoro, warurimo n'urukundo rwinshi. Nahindukije amaso ndeba rya tsinda ry'abantu batari bafite icyo bitayeho bari bagipfukamye imbere ya yantebe y'ubwami ntibigeze bamenya ko Yesu yayivuyeho. Nikamwumve rero igihe abantu bazakanguka ntibamenye ko Yesu yayivuyeho. Satani yaraje agira uruhande rwa yantebe maze agerageza gukora umurimo nk'uw'Imana. Nabonye babandi bubura amaso bareba kuri ya ntebe ya cyami maze barasenga bati data duha umwuka. Kandi ubwo Yesu yahagurutse yagiye acyakora kuri iyo ntebe hariho undi muntu hajeho Satani. Reka mbabwire noneho ahubwo aba bantu bagiye bagira ubushyuhe imbaraga zigiye zabazamo gusenga bagiye bakumva noneho bitaruhije maze ngo bubura amaso bareba kuri ya ntebe babwira uwari uyicayeho bamwita data ngo ntibari bazi ko Yesu yayivuyeho baramubwira bati data duha umwuka wawe. Nibwo Satani yabahuhiyeho umwuka mubi. Ngiye kubabwira ibintu byari muri uwo mwuka rero. Muri uwo mwuka harimo umucyo n'imbaraga nyinshi nyamara ntiharimo urukundo nyakuri ibyishimo n'amahoro. Ariko ngo wari urimo imbaraga nyinshi. Izi mbaraga ni za zindi ujya ubona abantu bakoresha bakora ibitangaza. Nshuti yanjye, aya magambo basomeye yasohoye bwa mbere mu cyamagana 844 nibwo abantu bari barahamagawe n'ubutumwa bwa William Mireri bacitsemo imigabane ibiri. Bamwe barasengaga cyane bifuza ubufasha buva ku Mana ariko irindi tsinda ntacyo ryari ryitayeho. Ariko abo basengaga nibo bibiri ivuga ngo baje gukurikira Yesu aho yagiye ahera cyane. Bari bagizwe n'itsinda ry'abantu bakeya nibo baje gusobanukirwa iby'uko Yesu atagombaga kuza mu isi ahubwo yagombaga kujya ahera cyane kandi ngo binjiranye na Yesu ahera cyane. Ariko abandi bantu bose bari barahamagawe n'ubutumwa bwa William Mireri bari baravuye mu madini atandukanye bose bari baraje kwitegura itariki yo kuza kwa Yesu nibo baje kuvamo aya madini mubona yateye y'ikibaraga gihinda. Nibo baje kuvamo ayo madini yose nicyo gihe yatangiye. Aya madini yose yaje gutangira mu gihe cy'imyaka y'amagana 844 igihe bari bamaze guhusha intego baje kuvukamo amadini akoreshwa n'ikintu cy'ikibaraga gishobora guterura iyi nzu. Ariko ari imbaraga idakomotse ku Mana ikomotse kuri Satani. Nshuti yanjye, aya magambo bwa mbere yarasohoye
mu cyamagana 844 William Mireri yabwirije abantu ubutumwa.